kubw'ama vase meza mvamo baranzi kubw'imirongo myiza mbaha baranzi kubera uburyo mbana nabo baranzi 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 kubw'ama vase meza mvamo baranzi kubw'imirongo myiza mbaha baranzi kubera uburyo mbana nabo baranzi baranzi irubavu ni rusizi baranzi imuhanga na nyamagabe baranzi inyagatare na gatsibo baranzi irwamagana ho ni mu rugo baranzi mu gakenye ni burera baranzi kdr kdl baranzi unyanga wabuvunwa n'ubusa baranzi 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 kubw'ama vase meza mvamo baranzi kubw'imirongo myiza mbaha baranzi kubera uburyo mbana nabo baranzi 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 kubw'ama vase meza mvamo baranzi kubw'imirongo myiza mbaha baranzi kubera uburyo mbana nabo baranzi baranzi kagere ku maniga yanjye yose kp nawe yansi rugamba nawe filosof A bit practical. Lazy on the beat. Muri rusange ibigo by'urubyiruko ni ibigo byashyizweho na Minisiteri y'urubyiruko igamije ku gufasha urubyiruko kubona serivisi zitandukanye zirimo serivisi z'ikoranabuhanga serivisi zo kwihangira imirimo serivisi z'ubukorerabushake n'ubwitange ubwo bigenda nibyo ngibyo n'ubukangurambaga umuntu akamenya kwitanga n'iki gukorera ubushake n'iki bimaze iki bifasha icyo umuntu kandi se byunganira iki igihugu aho muri ziri serivisi zijyanye na siporo umuco serivisi zo gusoma guteza imbere umuco wo gusoma izo zose ni serivisi ushobora gusanga mu bigo by'urubyiruko turazifite zirakora n'urubyiruko urazitabira cyane mu karere dufite ibigo by'urubyiruko bitatu harimo ikigo cy'urubyiruko cya kitazigurwa ikigo cy'urubyiruko cya fumbwe n'iki ngiki turimo kiri mu murenge wa muhazi akagari ka nyarusange kikaba ari nacyo kigo umuntu yavuga ko ari cyo gikuru kuri ibyo bindi bikorera ku rwego rw'imirenge nubwo ibi bigo biriho ntabwo turagera ku rwego umuntu yavuga ko rwifuzwa kuko ni ibigo bitaragera mu mirenge yose kandi birakenewe ko bigerayo ni ibigo bigifite abakozi bake ugereranyije na serivisi n'umubare w'urubyiruko uzikenera ni ibigo bigifite amikoro make mu bikoresho ngengo y'imari igenerwa ibigo iracyari nto ariko intambwe nanone imaze guterwa kuva ibigo byashyirwaho ubona ishimishije ibigo by'urubyiruko ubwo ndavugira Rwamagana bifite byinshi bikora ushobora kuvuga yuko ibigo bikora nyine bifite akamaro harimo kwigisha imyuga ushobora gusanga rwose abantu bari ahangaha byaba urubyiruko bambaye inkweto bikorera bambaye imyenda bidodera bakora imitako ikagurishwa ikinjiza amafaranga bari mu buhinzi n'ubworozi ngira ngo batembere ikigo muraza kubona uturima tw'igikoni duteye imbere ibyo byose bikorwa n'urubyiruko ikindi mu bwitange n'ubukorerabushake nk'uko twabibonye muri covid urubyiruko rwatanze umusanzu ukomeye uriya rero ni umuco minisiteri dutoza gutoza urubyiruko kuko igihugu ni abantu icya mbere ariko nanone abantu bafite imbaraga bafite ubushake bafite icyerekezo iyo abantu batameze gutyo igihugu kirabacika aha tugiramo ibiro bya Youth Frontiers tukagiramo ibiro by'inama y'igihugu urubyiruko tukagiramo n'ibiro by'abarwemezamirimo bato b'urubyiruko
abatsinze Youth Connect, abatsinze muri Ati Rwanda Ubuhanzi n'izindi competition urubyiruko rwitabira, abo tubona ko babaye indashyikirwa bashyirwa mu bigo by'urubyiruko kugira ngo n'abandi babigireho, bityo umuco wo kwiteza imbere, umuco wo kureba kure, umuco wo gukunda igihugu, umuco wo kukitangira ukomeze wogere mu rubyiruko. Nubwo dukora ibyo byose imbogamizi ntizibura, zirimo kugira abakozi bake, ibikoresho bike n'ibikorwa remezo umuntu yavuga ko bidahagije. Ariko ibyo kubera ko Leta yacu yatwigishije gukorera kuri bike tukabona byinshi, ntabwo biduha icyuho cyo kuvuga ngo ntacyo twakoze kuko ntacyo twahawe cyuzuye. Umusaruro uraboneka kuko buri wese uri muri iki kigo, nta mukuru nta muto, buri wese afite inshingano zo gufasha mugenzi we kuva kuri A agera kuri B, ava mu kibi ajya mu cyiza, ava mu bukene ajya mu bukire, aho buri wese afite inshingano. Kuko inshingano zacu tuzigabana tukanazubaha, usanga zitanga umusaruro kurenza ko dushobora no kuba twanahawe byinshi cyane ariko bidafite uburyo bwo kuyobora imikoreshereze yabyo. Tumaze kubaka amatsinda y'urubyiruko agera kuri 628 akora neza, twanashyiramo n'ayahanzwe mu bindi bihe, tukagera mu matsinda 2000. Ayo matsinda yose impamvu agenda agabanuka ntidukomeze gukura ni uko amatsinda agenda byara amakoperative. Amatsinda buri mwaka ayari amatsinda abyara amakoperative, tugahanga andi matsinda mashyashya. Niyo mpamvu iyo ukoze igiteranyo cy'amatsinda twagiye duhanga ukagereranya n'ayariho, usanga umubare utarakomeje gusa kuzamuka, ahubwo byagiye bigira ingaruka mu kuzamura ahubwo umubare w'amakoperative, kuko ariwo Minisiteri y'urubyiruko isa nkaho ishishikariza ibigo by'urubyiruko gushyiramo imbaraga. Kuko amakoperative abafite ubuzima gatozi, abashobora kuba yabona inkunga, abashobora kuba yakora ibikorwa bifatika, kuko imbaraga ziri muri koperative ziba ziruta iziri mu itsinda, n'uburyo bwo kwishingirana wabushoboka. Ibindi bikorwa iyo dushinze amatsinda, amakoperative, company, habaho no gutera inkunga. Tumaze gutera inkunga koperative 28 mu karere, amatsinda 17 mu karere, hatabariwemo amatorero ashingiye ku muco. Ibyo byose byagiye bigira impinduka nziza mu iterambere ry'urubyiruko. Hari n'inkunga ziza ziturutse kuri Minisiteri, izo ntizibarirwa mu ngengo y'imari ya karere, ahubwo twizo tuzibara ko ari Minisiteri yateye inkunga biciye mu marushanwa, biciye mu zindi forum urubyiruko barwa platform urubyiruko barwa ciyemo. Ayo twabanje kubabwira ni amafaranga akarere gateramo inkunga mu mishinga y'urubyiruko, ari akarere ingengo y'imari ya karere. Twagaruka rero mu bafatanyabikorwa, naho ukasanga ibindi bikorwa byinshi birimo kwigisha imyuga, gutanga ibikoresho, gushyigikira imishinga, aho naho uhasanga ibindi bikorwa byinshi cyane urubyiruko, ku buryo wavuga ko ntacyo rushinja ubuyobozi, ahubwo ubwarwo ubwo rukwiye kwisuzuma rukavuga ngo kw'amahirwe Leta yashyiraho twebwe tuyafata dute, tuyakoresha dute. Wenda iyo umuntu yagusuye aba yifuza no gutembera ikigo, turifuza ko rwose abantu baza gutembera mukabona activities zose zikorerwa muri iki kigo, mukazana zimenyesha urubyiruko rutari hano ariko rushobora gukurikirana kino kiganiro.
ibyo tubona nk'imbogamizi bituma urubyiruko ruhorana ibibazo bishingira kenshi ku myitwarire. Myitwarire idahwitse irimo gukoresha ibiyobyabwenge, ubusinzi, bwomanzi. Ibyo byose bigenda bigira ingaruka ku iterambere ry'urubyiruko. Nubwo turwana nabyo umunsi ku wundi, ariko ntibivuga yuko byacitse burundu, birahari. Bangavu barabyara, bakongera bakabyara, ukigisha, mugakoresha uburyo bwose bushoboka, yaba bw'amasomo bwo kubabwira gukoresha ubwirinzi, ariko ikibazo kigakomeza kikaba ikibazo. Nubwo ingamba ziba zitavuye zo kurwana n'ibibazo. Ibyo byose rero usanga byambura amahirwe umunsi ku wundi urubyiruko. Icyo tubashishikariza ni ukwirinda, ni ukuva muri ibyo, urubyiruko rukumva yuko ari imbaraga z'igihugu, igihugu gitezeho iterambere. Inama natanga nsoza, iya mbere ni uko kwiyumva nk'urubyiruko bwabyo bifite igisobanuro cyo kuba umunyembaraga, umutsinzi, umujyambere igihugu kigomba kubakiraho. Aho rero harimo guhindura imyumvire n'imyitwarire. Igihe imyitwarire njyabukire, tukava mu myitwarire njyabukene, tukagira imyitwarire iboneye ihesha umunyarwanda agaciro, tukava mu myitwarire y'urukozasoni. Urubyiruko rukumva yuko ari amizero koko y'iki gihugu. Igihugu cyavunnye ababyeyi, igihugu cyavunnye abantu benshi. Ntidukwiye rero kuba igihugu cyacu cyarabayeho gutya, muratwe twara ukundi, kandi hari ibitambo biba byarabayeho. Urubyiruko rugomba kumva yuko ari rwo shingiro ry'impinduka iki gihugu gishobora kubakiraho mu kurinda ibyagezweho. Izindi nama ni ugukora cyane, gukora. Iyo mbaza urubyiruko akenshi abaza ubyuka ryari, ni hatoya umuntu ashobora kukubwira ko abyuka saa kumi n'imwe. Hari n'ukubwira ko abyuka saa kumi n'imwe ugasanga yabyutse ariko nta ntego afite. Icyabayeho ni ukweguka, agahagarara, akajya hanze, akinanura, akarunguruka ku meza ko hari ibiryo, hari icyayi, naho ubundi akongera akatembera gusa, ariko nta ntego nzima ubona afite. Biragoye rero umuntu kuvuga ngo yatera imbere atanabyuka kare ngo abyuke afite n'intego. Agire intego ariko agire n'iteganyabikorwa. Agire iteganyabikorwa ariko agire na evaluation y'ibyo yateganya gukora, ese mbigeraho gute. Agire strategy zo kuzagera kuri bya bintu. Y'ibyo nta biriho, umuntu ashobora kubyuka ahubwo akarutwa n'uwakomeje akiryamira, kuko n'ubundi kubyuka kwe nta kintu byigeze bimarira, ubuzima bwe ntacyo byamariye igihugu. Rero icyo dushishikariza urubyiruko ni ugukora cyane, kugira imyitwarire mizima. Icyanyuma ari nacyo kinakomeye, gusenga cyane, kuko ibyo wakora byose utabiragiza Imana biba imfabusa. Murakoze. Baranzi kubw'amavasi meza mvamo, baranzi kubw'imirongo myiza mbaha, baranzi kubera uburyo mbana nabo, baranzi, baranzi, baranzi kubw'amavasi meza mvamo, baranzi kubw'imirongo myiza mbaha, baranzi kubera uburyo mbana nabo, baranzi, baranzi. Irubavu ni Rusizi, baranzi. Imuhanga na Nyamagabe, baranzi. Inyagatare na Gatsibo, baranzi. Irwamagana ho ni mu rugo, baranzi. Mugakenye ni Burera, baranzi. KGR, KGL, baranzi. Unyanga wa Buvunwa n'Ubusa, baranzi. Baranzi, baranzi, baranzi.
baranzi kubwa amavasi meza mvamo baranzi kubwa imirongo myiza mbaha baranzi kubera uburyo mbana nabo baranzi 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 kubwa amavasi meza mvamo baranzi kubwa imirongo myiza mbaha baranzi kubera uburyo mbana nabo baranzi baranzi kagere kumanika yanjye yose KP nawe yanzi rugamba nawe filosofe. A beat breaker. Lay on the beat.